abantu bagira ngo buri munyarwanda tuzi imodoka kubera ko imodoka zabuze aho giteganije mbere irindi vugurura rero nuko tubyubakire gutoza abanyarwanda gukorera ku gihe ikaba imwe mu ndangagaciro yateza imbere ubukungu bwacu kudakererwa no guhurira n'umuntu aho mwavuganye bizatuma abantu bubahana abandi kaza invitation ngo ubukwe buratangira saa tatu bugatangira saa sita bajye bamenya ko baba basuzuguye abo batumira ari amande amatorero abaca ni meza byaratangiye ariko naje gusanga ko bidahagije na politike y'igihugu itashyize mu ruhare bakamenya ko bariho bakora amafuti wa muco wa kera ngo aho imfura zisezeraniye niho zihurira ihatanze indi ikabora ikahaborera uzavaho uzasimbuzwa no kuvuga ngo imfura niyo muhuriraho mwavuganye igihe mwavuganiye waba utayihasanze ukayigaya ntabwo ugomba kuhaborera ntacyo ugomba kuzira kubera yuko umuntu yakwiciye gahunda mbere yo kugera ku icyo cya nyuma nuko itorero ry'umudugudu nyine rizagera no mu mahanga rikabifasha cya nyuma ni rwa ruhare u Rwanda rushobora kugira mu kugira ngo ubumwe nyafurika bugerweho umushinga umaze imyaka irenga 200 abanyafurika byarabayobeye ariko bazi neza ko kwishyira hamwe buri gihe nibyo bikemura ikibazo ariko kwishyira hamwe byaranze kuko bari abazungu baje bacamwe ibihugu mw'ibice noneho baduha ubusugire buri gihugu noneho wa mushinga watangijwe wo kugira ngo abanyafurika bajye bashakira ibisubizo hamwe ucika intege ngahamya ku Rwanda ruri mu bihugu bifite ubunararibonye mu budaheranwa rushobora gutanga umuti kuko ibihugu byinshi biravuga ngo jyewe ngo nda Afurika wowe uruburayi umunyaburayi wajya kumwaka visa akagusaba ibyangombwa birenga 15 bitanashoboka ariko we yajya kudusaba visa tugahita tumusinyira bizashoboka ko kwihesha agaciro k'umunyafurika bigerwaho niba u Rwanda rubigizemo uruhare noneho niba u Rwanda rutabishobora mu izina ry'u Rwanda nibura rukagira uruhare ko hajyaho igihugu gishya gishobora no kuzavukamo icyo twakwita Leta Zunze Ubumwe za Afurika gifite imbaraga zituma umunyafurika agira agaciro mu isi ntihagira umuzungu wongera kumugenda hejuru ngo nuko yamukoronije urumva ko ubudaheranwa dufite tubugira umuco twakuburira twakwagura Afurika yose ikabyungukiraho nibyo murakoze.